bakunzi ba Irere TV by'umwihariko bakunzi b'inkuru umuhoza twongeye kubashimira uburyo mwakurikiranye season ya mbere na season ya kabiri by'inkuru umuhoza inkuru umuhoza muyandikirwa kandi muyigezweho n'unkunda Bruceline isangiza inshuti abavandimwe n'abandi bose bumva ko baryoherwa n'iyi nkuru umuhoza umuhoza season ya gatatu episode ya 20 umuhoza season ya gatatu Episode ni 21. Duheruka Claude Bwangirike amubwira amaranga mutima ufitiye ndetse amusaba ko yamubera ubukunzi nyuma y'igihe bamaranye. Alice yarataye umwana we finaluma rero Christian yajeje kureba Melinda asanga rwose Melinda na Richard barimo babyina ubona ko bishimye wagira ngo basigaye banabana maze na Olivia nabo bari bari mu myiteguro y'ubukwe. Inkuru yacu tuyitangiriye. Christian abonye Melinda na Richard asohoka yiruka afite umujinya ntabwo yumva ukuntu Melinda isegonda rimwe amuvuye imbere nubwo yari bararakaranyije yaba yarayisa ndana Richard amplisa namutwitiye umwana Melinda rero abonye Christian soka nabahita soka mukurikira Christian Chris Christian arahagarara hindukira ariba Melinda ubona ko abaye rwose kandi yabaye disappointed what so it's clear now mpamvu utashaka kumvugisha noneho I get it now I understand what Christian wana ndakari You have no right to be mad at me. Please don't turn the tables now. Miri, ubunono nibwo numva ibintu byose. Ntabwo ari warandakariye kuriya, ngo nuko nakubwiye ibyasoreye. Impamvu wabikoze nuko washaka ko dutandukana in the first place. Gosh, I'm so down. Nanjye ndahango ngiye gupropose. Man, I was so ready to marry you. Now, David. Christie is a cool meet after Mufuka. Amazigia agenda and I say Zamra Jugunya Simbere Melinda. Melinda Reva, we yaba a speech as go say. Yabuzicha Vugan have go yum vibrimo viva umanya, Mukanya got to a rimabzina narishari, Mukandi Kanya Christian or Muhingu Simbere. Do not quit and want. Melinda Mujina Mishia Christian Kubitu, she quitama, Amukuitanurundi, a dear conya Christian Fatiganza. Christian. Thomas Christie agenda Melinda sigaraho yicaye hasi atangira kurira ntabwo yumva assumptions zose Christie akoreyaho ntabwo yumva n'ukuntu yatekereza ku mwana twita taruwe ko mubeshya ashaka kumushyira indi tariye ntabwo yumva ukuntu Christie ashobora kumutekereza bigezaho ngo ntanamwizere mugero Melinda yicaye aho babaye Richard yarahagaze kuri balcony abareba abarebaga batungana hisiriza amwigira turagura ka box karimo impeta Christie ajugunye hasi azayegera Melinda amufata ku rutugu Mary I'm so sorry nguteje ibibazo. Risha babarira nawe ugende ndashaka kuba ngenyine. Risha yarunamye amusoma ku gahanga amuhereza ka box karimo ya mpeta ya Christian ahita agenda. Melinda rero wicara aho hasi arimo ararira nyuma y'akanya yigura ka box rero mu mpeta. Ni impeta nziza cyane kandi yaba atari ibyo bibazo arimo atari mu cyo gihe rwose yari kuyibona atyo atari mu cyo gihe yibonye muri ubwo buryo yari kuba arayikunze cyane ndetse yarayishimiye. Yarebye hejuru mu kirere abaza Imana icyo yakora yumva bimucanze naho twerekeje aho Olivier ari araryamye gusa arimo arakorora arakorora cyane ahita haguruka ajya muri dushe atangira gushira amaraso Iseo yitunganya manutse rero yasanze mama we yaje ndetse ari umudamu wari kumwera abasuhuza ariko mama we mukumureba rwose arabona umukobwa watameze neza urabona ko maso Olivier ameze nk'umuntu urwaye utameze neza ndetse Olivier afite n'isereri mafi meze neza Mise neza nta kibazo. Uyu rero yitwa Sylvie ni event planner ategura ubukwe neza cyane rwose. Alexandre ni wamufashije kumushaka. Ndagiye ngo rero dutangiye twitegure hakiri kare ubukwe. Mana yanjye umva I'm already excited. Mama Fifi rero bivugana excitement nyinshi akomeza amubwira umu event planner nawe yatangira kubwira Olivier iby'akazi ke ndetse amubaza uko ashaka ubukwe bwe buzaba bumeze imyenda zambara cyane ko ari n'umustari of course agomba kwambara ibintu byiza cyane bidasanzwe cyane ku isi yose izaba imureba ariko mu gikuru Olivier wese kuba yaremeye gukora ubukwe nta nubwo urashyiraho itariki y'ubukwe iyo we ntabwo azi ibyo ashaka no kwambara cyane ko yaramaze kwakira ubuzima bwe ndetse we yarishyizemo ko atazigera kuri ubukwe ubwo rero ntabwo yari yarigeze atekereza kubyo kwambara cyangwa se uko ashaka ubukwe bwe kubuza bumeze Olivier amera nk'uwaye confused gusa kubera imyaka myinshi ari umustari igihe cyose ayitirwamo ibyo kwambara kubera fame ye ibintu bidasanzwe this time we arumva ashaka ibintu biri simple ariko mama arumva ashaka ibintu bidasanzwe arashaka ubukwe bwiza cyane ko ariyo mahirwe yonyine abonye yo kwita kuri Olivier no kumukorera ikintu cyiza nk'umubyeyi we ku rundi ruhande Claude amaze kubwira Angelique ibyo uko amukunda amaze kumubwira iby'amarangamutima yagiye kubona rwose mona Angelique ararise Kuti biramucanga kukwera rero umuntu wagiye uhemukira abantu benshi harimo yibaza niba wenda hari ikintu kibavuze cyangwa se niba ahubutse kumubwira uko yiyumva Angelique bite hari ikintu kiyumvuze please talk to me Angelique aramureba ari ndakora imararira
mu byukuri wamuhaye akazi katoroshye ntabwo yabishobora Amprise asigaye anamukunda Angelique rero nta nubwo ashaka kwizera ko bivugwa kuri Claude byaba ari byo arumva byamucanze ntabwo azi icyo yabikoraho yarebye Claude ukuntu muhangayitse yibaza umunsi azaba yamenye ko Angelique atari wasanzwe zikora undi muntu Angelique yumvise bimucanze arahaguruka aragenda Claude abona umukobwa rwose arimo ararira abarahagurutse aragiye agerageza rero kumuhamagara ngo baganire babivugeho amenye icyaba kibaye aho yabavuze nabi ndetse ngamenye niba araho kushije ngo musabe imbabazi Angelique ariko yanga kumwumva aragenda yanga kumuha umwanya rwose ubona adashaka kumuvugisha Claude rero asigara yumiwe Angelique yageze ku muryango ahita afata akamoto ahamagara mugenzi wa Corona ari mu marira Esther ntabwo ibi ngewe nabishobora Ange bite kuyimurarira byagenze bite ibi birenze ubwenge bwanjye Esther ntabwo nabishobora Ange nizere ko ariko atari kesi ya Claude uri muravuga inde wundi Claude nuno yasabye ko aramubera girlfriend wow sinumva se ari byiza nibyo twashakaga ibyo bikuriza aricyo cyakujyanye gute wundi ufite ikihe kibazo Esther basi reka tugurane na ushaka ko wakwinjira wamwinjira ngewe mbive bro bizi ko bimenyekanye ko usigaye mukunda byaba ibibazo ntabwo nshaka kwangiza akazi kanjye mbabarira umfashe I don't want to mess this up. Anshi, wasaze. Shagabanye ubutese ukora akazi. Urumva nasobanura iki boss. Kuva ryari akazi kakunaniye. Ibi ko atari ubwa mbere ubikora. Sha izo feelings kuzikuramo birashoboka. Zikuremo ukora akazi, please. Reka ubutese. Esther yise kupa Angelique ikomereza ibyo arimo. Gusa ibyo Angelique ari gucamo arabizi. Kuko nawe hari igihe binyuzemo bimusaba guhitamo akazi. Ndetse aranabizi ko rwose misiyo nk'izo ziba zitoroshye. Kurundi ruhande Christian atashye yarakaye afite umujinya rwose yaragiye yitiriwe aragenda yitira kunywa whisky afite mu nzu yicara muri salon atangira kunywa basore rero baryamye kare yari yabwiye umukozi kubakira bakigeraho no kubereka chambre y'abashyitsi akaba ariho bari kuko yarahitiye kwa Melinda akiva kuri airport yagarutse irasanga baryamye atangiye kumubona ko yarakaye cyane ari kwibaza ukuntu Melinda yaba yarayisasanga undi musore cyangwa niba yaranakundanaga nawe kuva na mbere hose atarabimubwiye ari no kwibaza niba kuko Melinda yatinyuka kumushyiraho indi itariye akumva ukuntu muzi ntabwo yabitinyuka gusa nanone akibuka yuko nasore yaritondaga ntabwo yasega n'umuntu wabikora ariko nanone yari yarabikoze undi mugabo we basigaye babana bitewe n'ibyo byo yari arimo aracamo nigugu Christian izi nzoga nizi kwica Christian yuye amaso ubona ni Soleye yambaye kalobe de nuit yari imaze amwegera aho yicaye ndetse arasa neza arimo azamusekera nari nzi ko mwaryamye ya tukore twaryamye nuko mbyutse numva witotomba biteze kuyahuza amayoga mize neza nta kibazo mfite nzana karahure dusangire se Christian ibizizo rwose urabizi ko atari ibintu byanjye gusa wimbeshya ntabwo ari kusanzwe umize Christian ufite ikihe kibazo mize neza Christian atangiye kumuganirira amubwira ibyabaye uburyo yasanze Melinda ameze n'ukuntu atumva uburyo abasigaye ari kumwe na Richard mu gihe gito ari bamaze batavugana n'ukuntu rwose ashobora kuba yaramubeshye Soleil yatekereje kumubwira ngo ntiyutire gukora assumption gusa nanone yibwira ko byaba ari amahirwe Melinda aramutse atandukanye na Christian Soleil rero mu hafi yaramuganiriza ndetse amuhumuriza amwumvisha ko rwose ubuzima bugomba gukomeza kwenda Melinda n'undi atamukundaga Soleil rero amwereka ko muri hafi ndetse nubwo Melinda ataba hari ntacyo byaba bitwaye ko n'ubundi ubwo ataba ari uwe Soleil rero nawe arashaka amahirwe arashaka kugira umuryango ndetse mu gihe gito yaramaranye na Christian iyo yabonye ko bakuba ku muryango mwiza n'umwana wabo doda akishima akabasha ku experiencing ubuzima bwiza twirikijeho Claude arimo ataha mu by'ukuri ntabwo yumva icyabaye ndetse na reaction Angelique ntabwo yabashije kuyisobanukirwa Angelique iminsi yose yamaranye nawe yabonaga ari interested rwose ntabwo ari umwite kuriya n'uburyo yarasigaye amuha care yabaye atamufitiye feelings keretse niba yaba yaribeshye akabifata mu yindi shusho kandi ataramukundaga cyangwa ari kuwenda Angelique ashobora kuba yaramufitiye umuhwe Claude we akabyibeshyaho mu gihe Claude yatashye yafunguriwe n'umusekirite ku muryango Claude n'umukire rwose nk'uko nawe yabwiye manager ndetse afite n'ibindi bikorwa byinshi n'umukire ageze ku muryango wo mu gihe gisohoka mu modoka sekirite aza yiruka nkamwegera bose hano hari umushyitsi dufite ngo arabashaka mushyitsi mushyitsi uyu mariki amasaha ni wa mukobwa bose umukobwa wisha ari muri samara mubona Claude rero byaramushobeye ntiyabasha kumenya umukobwa w'umusekirite arimo aravuga nibwo yagiye yinjira mu nzu yo muri salon tubura n'ugusanga ari se yicayeho rwose mu ntebeze atuje nta kibazo afite Claude n'undi yaje yarakisimva umujinya afite wikubye inshuro atabara uramara iki hano Claude nkeneye kumfasha ngufasha iki Alice uramara iki mu nzu yanjye
Claude niwe wanshutse utuma mpe mu kiyo Olivier ntacyo atari yarankoreye ubuzima bwanjye bwarangiritse kubera wowe rero nta handi mfite kwerekeza ndakwinginze mfasha Alice ntabwo ari njye wakwangirije ubuzima niwe wiyangirije ubuzima bwawe iyo wako kuri umuntu uzirikana neza wagiye na Olivia uburyo yakwiteka gufata nk'umuvandimwe kano guyikerekezo cy'ubuzima ntabwo waremeye gukora ibyo wakoze ubundi se umuntu ngana nawe mushuka bate Alice urinjije wowe ntabwo washe gutekereza ngo washe kumenya umuntu ugukunda n'utagukunda ntabwo washe kumenya umuntu ugukoresha ubundi ukemera ugatererana ugahemukira umuntu wakwita yoje w'amagambo bakubwiraga umuntu ugukunda aza kubwira guhemukira undi Claude wivuga gutyo urubizi neza ko nagukundaga ntacyo ntari bukore ku bwawe I beg to differ Alice wowe nta muntu n'umukunda icyo ukunda ni amafaranga n'ubuzima bwiza ugatinya ubukene ndabizi neza ko icyo cyakugenzaga gusa ubu si nuvu icyo ukora mu nzongera y'amasaha ubufasha bwo nta bufasha bw'abantu nka mbitsi wanjye Claude ndakura buri kimwe cyose Alice abivuga atangira gukuramo agapira yambaye ari kwifata ukuntu Claude aramureba arumirwa mu by'ukuri yaba ari kera ibyo byari kumukurura ariko umuntu wenyine akunda n'Angelique ndetse nta gahunda zo kujya mu bakobwa afite rwose Alice ambara imyenda yawe unsohokere mu nzu yanjye izo gahunda zawe urimushakiramo amafaranga njye ntabwo ngize igenderamo sohokera mu nzu Alice yanga kumwumva kumeze amwegera yibwira ati Claude ni blague ntuwaramuzi azi imico ye ntabwo yumva ko yaba arahindutse gutyo aza amwegera amwikoreshaho Claude ahita amwiyaka aramusunika Alice wumvise sohokera mu nzu Claude ahita amuhamagara sekirite ngo azamusohore Alice umujinya uramwica aratukana aratongana ibi byose ni ingaruka z'uko yabaye inshuti mbi yabera umwana mwiza Olivier ariko wabayeho neza Alice yarebye ukuntu umusohoye nk'indaya yumva arigaye kandi koko n'ubundi nicyo cyari kimu zanye yarababa yicuza impamvu ye mu kiyo Olivia Alice ntahandi anafite wo kwerekera yiciye ku muryango sekirite azana inoti ya bitanu arayimujugunyira Claude yamuhaye ibihumbi icumi ngo abihe Alice sekirite nawe yikuraho ibihumbi bitanu bye amuha nawe bitanu ngo nava ashaka ahandagwa Alice yarahagurutse ava aho ngaho yumva afite ikimwaro ndetse n'isoni no kwicuza cyane nawe twerekeje aho umwana wa Alice ari Sano yatashye ndetse ari mu rugo ariko yarubabaye cyane nyirakuru rero yaraje yavuye mu kabari yasinze n'ubundi asanga ibiryo yasigiye umwana ntabyo yariye niko sha we nanjye koko mutariye aho muzi ko tugira ibyo byo gupfa ubusa Sano yanga kugira icyo avugaho tinya Sano rero yanga kugira icyo asubiza ati nyuma umuntu uvuga nabi cyane ko papa we yahoraga nawe yasinze ndetse aramubwira nabi akanamukubita akamutonganya niko cyane we ntabwo yambwira ubundi nyoko ariye ntabwo mbizi ntabwo ubizi Alice ari ni kari umukecuru azenguruka inzu yose yabura Alice agaruka uko asano kari aho yari aryamye ndetse yababaye nakubajije ngo nyukari yagiye uravuga ibiki ngo yagiye nyine nasanze yagiye hanyuma yagiye agusiga arakujugunya mbese akujugunya hanga undi wa mugore ni umusazi hanyuma wo kutamukurikiye yagiye nasinziriye umukecuru yakomeje kwiyenza kuri Kasano afite umujinya yari yarabaze ko Alice rwose bazamukuraho amafaranga umujinya waramwishe atangira guhondagura Kasano agakubita agahura ubusa tugarutse aho Faith ari ari mu mashini ye ndetse hari ibyo arimo arakora byo mu kazi ke yagiye kubonera ubona hari imeri yakoreshejwe kuri mashini ye ubona ntazi amazina ya nyirayo kandi umuntu wenyine waba arakoresheje iyo mashini ye ni Christophe Fifi yari yeguye arebye ubona ari message umugabo we yandikiranaga n'umuntu Fifi yatangiye kuzisoma n'umuntu aho natazi areba umuntu babaga barimo bavugana amubaza ko impango yabo imeze ndetse namubwira kwitonda ngo Fifi atazabavumbura ngo amenye ko Christopher amuca inyuma ngo amenye n'imipango yabo ndetse ubona rwose arimo message nyinshi zivuga ku mitungo n'amakontra Fifi yose yagiye asinya n'ibintu bya company yabo Fifa agahinda karamwishe ntabwo azi ko Christophe yawe yaratinyutse gukora ikintu nk'icyo yari azi ko wenda muhemukiraga bisanzwe byo mu rugo ariko ntabwo yari azi ko n'ibintu by'imitungo byari birimo Fifa rero yarababaye arimo areba izo mesaje zose yise ajya kureba amazina y'uwo muntu wavuganaga n'umugabo we bigaragara ko rwose bamucaga inyuma ndetse bashaka kumuhemukira twe turabizi neza ko umuntu wamucaga inyuma na Christophe ari Kesie kandi niwe nshuti ya magara ya Fifa arabwo turabizi neza ko umuntu wacanaga inyuma na Christophe ari Kesie kandi niwe nshuti magara ya Faith aramutse amuvumbuye biracurike ikindi kandi abonye ko ari umugambi wo kumuhemukira dore ko hari proje nyinshi bari bafite zo kumushyira hasi kandi ari na proje nyinshi zagiye zabo zangirika zo muri kampani ya ba Faith bivuze ko byibuze nubwo Christophe yafunzwe ko hari undi mushora kuba uri hanze bafatanyaga kugira ngo bashyire hasi Faith ibi biracurike Faith nabimenya birarangirirayo Angelique we kandi biramurinze Alice yo kwicuza ni kose Melinda se wakagahinda aragakizwa n'iki
zikeza asore ise Christian zemugwa mahoro cyane ko none Christian ari mu bibazo dore ko afitanye ibibazo byinshi na Melinda bise nkaho bitazakemuka vuba none asore ka ari mu bifatira Christian biramuhira ibisubizo imiri episode zikurikira ntuzacikwe ukomeze kurekira abandi no gukurikirana inkuru yacu muhoza ciao ciao. Irere TV tugushimiye kuba ukomeje gukurikirana inkuru umuhoza. Jya muri comment uduhe igitekerezo urumva bizagenda gute, wifuza ko byagenda gute. Kora subscribe usangize inshuti kugira ngo nabo baryoherwe n'iyi nkuru umuhoza. Episode ikurikira ni vuba.